Habari za asubuhi. Hapana. Tumeamka vizuri sana na Dina. Tuko hapa. Sasa naumizwa sana kichwani. Kwa juu ya mafua. Asante. Nakumbuka. Nikuje saa hii? Hapana mama. Hapana nisaidie kabisa. Subiri. Okay. Ila hutaki kunisubiri, acha nikushauri. Ni sehemu ya Gikondo Nyenyeri. Kufika, shuka gari. Hapo Gikondo Nyenyeri utaona mbele zako barabarani. Pata hiyo, uende Marafuku kupinda kushoto, pita kulia. Sasa utaona mbele kwa milango, utaona mlango wa kijani. Utaona milango kuna namba. Dina, ubwo nukuvuga ngo ngende nyine. Ihangane nese ko nakonde sizindi gahunda. Ariko nje numvaga tujanye nari kubona uburyo bwiza bwo kubesha amano. Oya, ntabwo ari ngombwa ko twajyana. Kandi nawe wabyikora wajyana na mama wawe ni ibintu binagaragara, ntabwo ari ngombwa ko twajyana. Muraho. Aha ni ho kwa Liza. Liza, okay. Hapa nja kwa Liza. Nta kibazo. Sawa. Kanyingurira abantu kumanze. Karibu. Shikamoo Liza. Shikamoo mama. Nimefurahi kukuona. Asante sana mwanangu. Ndiye mama Lucy. Wow. Lucy uyu muntu muraziranye. Hano ku muhanda sheri, uraho neza? Uraho. Imana ishimwe. Imana imbaza nakora imezi. Mbega umugisha. Mutuye ahantu heza wembe kameza cyane. Ni karibu. Sita. Nzuri kabisa.
ahubwo se waje natwe tukajyana muri izo gahunda. hanyuma bakomeze bansekaseka ngo ndi kuvuga nabi Kinyarwanda cyane. Mwanangu, unafanana na Lucy. Nilikuwa nafurahi kukuona. Lucy alikuwa ananiambia kuna msichana mmoja wanafanana kabisa. Nikasema msichana wanafanana. Nafurahi kukuona kabisa. Ariko se ninduguseka ngiye nakubwiye ko nzajya nkwigisha kandi ntabwo umuntu avuka rimwe ngahita amenya ikintu. Ntabwo ahita ubimenya ko kandi bizagenda biza. Ni hafi? Yego ni hafi, ahubwo nawe mu kanya arabaje. Okay. Tujeni. Mimi nakupenda sana kabisa. Ninakuona sasa hivi nikasikia nakupenda juu nafanana na Lucy kabisa kabisa. Asante sana. Na mimi nimefurahi kukuona. Hiyo kabisa. Oh. Watu ndio rafiki yako. Huyu ni rafiki yangu. Rafiki yako. Uyu mama nyine ni mama w'inshuti yanjye. Hari umukobwa twamenyanye witwa Lucy, w'umutanzaniyakazi. Twarakundanye, arankunda cyane ngo turasa. Abantu bose bambonye buriya nawe nibyo yambwiraga mama we ngo turasa. Biramutunguye cyane ko nukuntu dusa kabisa. Byiza disi, ndishimye disi n'umumama mwiza. Nuko atazi Kinyarwanda disi, yabazi Kinyarwanda ngo nanjye tuganire. Uragenda ubyumva, ururimi rwabo ruroroha cyane. Asante sana kufika. Asante na wewe pia. Ninafika kabisa kwako Lucy. Kila siku kaniita, kaniambia kuna msichana mmoja wanafanana. Nasema wanda kuna msichana wanafanana. Nikasikia huruma ya kuja kukuangalia. Asante. Nimefurahi sana. Nami ndamubeshi kabisa. Oya nta kibazo ari ngombwa reka ko umuntu anareba. Na mimi nimefurahi sana kukuona. Ndio mwanangu. Lucy nimemwona nikafurahi, kufanana naye ni vitu vizuri sana kwangu. Kabisa na mimi nafurahi sana kabisa. Na wewe hivi unakuwa mtoto wangu sasa. Si ndio? Asante sana. Asante, nimefurahi kwa hiyo. Uriza turaganira gute se uwo n'umuntu tumva ururimi rwacu turavugana gute we? Nyine nanjye ndi kubibona n'umugisha mbonye, ariko nta kibazo nawe umumenye. Simba disi ni byiza, ikibazo ururimi ntumva ariko nzarumenya kuva ko uri inshuti yanjye nawe uri inshuti ye mukamwumvikana. None se uwo mukobwa asaba hano nawe cyangwa ni inshuti yawe ifite ahandi hantu? Ntabwo aba hano ariko tugiye kuzajya tubana. Mugiye kujya mubana? Yagiye kujya Tanzania munsigire. Yosha ni byiza, umuntu ugiye gusigira umukobwa w'inkumi mana yanjye. Iyo wamutindije samahani. Ntabwo ari amahane n'ubwo kuvuga. Iyo umuntu amwiciye gahunda ararakara nyine, yameze nk'umuzungu. Ukwita nde? Basi tubabarire, yitwa Lucy. Turakwishimiye. Nyine turi kujyana. Yo urashaka kunyakira ariko mana nawe ukunda kwakira abantu, mana yanjye umuco wa kera rwose. Ariko ngiye nta kibazo, anigiriza n'amazi nta kibazo. Oya se, uko ariko nuriyambiye amazi. Abashyitsi bose si ubwo umuntu yabakiriza amazi. Ngo mana yanjye amazi. Umva rero kambaho ikintu gihari. Nta kibazo. Cyangwa icyo mbahitiramo. Cyangwa duhitiremo amazi, usize ka kantu nakundaga. Duhitiremo. None se wa mushinga tuzawutangire ryari? Rero turamutse tugiye kuvuga ibya wa mushinga. Uriya mama twatumubangamiye ntabwo byamuryoheye tugiye mu byacu.
reka tumuhe umwanya nawe tumwumve kandi aranshaka wabibonye hanyuma twebwe dusanzwe turi kumwe turasigara tubivuga nyuma sibyo ariko zikagukana ariko ntacyo reka muganire byacu bigende ubundi twivugire ibyacu ntacyo tubangamiye yego turasirika rero ugiye kwihangana nyine tube tugiye kuganira n'uriya mama hanze sibyo ntugire irungu ntabwo turi butinde Sasa Liza, ninajua Kinyarwanda. unajua Kinyarwanda? Mimi najua Kinyarwanda. Unadanganya? Jua kabisa. Sasa tuongee lugha yetu. Kwa juu kuongea lugha yenu ni ngumu sana kwangu. Ndiyo. Umva rero nkubwire. Mfite ikibazo gikomeye cyane. Umwana wanjye Rusi arashaka kubona papa we umubyara. Ntagamuzi? Ntagamuzi. Hey. Kandi ibyo birankomereye cyane kubera ko papa we sinzi icyo nzi cyo nuko nzi ko ari umunyarwanda uba mu Rwanda i Kigali ariko sinzi ngo namukunda ndabyumva neza ni ukuvuga ngo Rusiya mubana atazi papa we yego ntabwo amuzi ubwo si byagenze gute sha ni story ndende ntabwo wapfa kumenya nuko rero Liza ubu ikintu cyatuzanye urabona nuko Rusi yansabye ko tuza gushaka papa we umubyara ariko pe ni story ndende kubera ko ubu sinzi amakuru ye sinzi uko bimeze umva ukuntu rero byagenze yaraje nyine kumwe baza bakahamara iminsi noneho murakundana bwarahageze hashize igihe nyine tuza kumenyana ko ngewe niberaga aho hafi ku muhanda nicururiza utuntu tuza kumenyana nyine disi bijya bibaho abantu baragenda bakajya mu kazi cyangwa se nk'ibyo byose ku rugamba kubera ko kuhatinda bagakundana n'abantu ubwo nawe ni uko byagenze cyane uko byangendekeye ubwo asaba ubucuti buza kuba mu rukundo nyine biba ngombwa ko bigera n'aho duhura turaryamana antera inda ya Rusi nyuma rero hamaze kuza amahoro bisambo birangiye bishize barataha birumvikana nuko muheruka sinzi amakuru ye sinarinzi ngo akomoka ibya nyabyo ntabwo nigeze mbisesiramo ngo mbigeze kuko ntabwo natekerezaga ko yanataha nuko byagenze rero none se kugeza mbyaye Rusi icyo gihe umaze kubona yuko utwite ntabwo wamuhamagaye ngo umubwire ubu se kera habagaho ibintu by'amatelefone koko kera nta matelefone yabagaho kireka kwandika inzandiko cyangwa se ugafata imodoka ukajya gusura kandi sinarinzi aho njya kumusura kumva bitoroshye nta none se no muri abo bantu bose barazanye nta n'abandi baje ngo ube washakisha umunyamakuru wenda wandika urwandiko wohereze
ashwi gusa nari bumenye ngohereza he ko n'ubundi nayo nzi ngo ni i Kigali mu Rwanda, nzi izina rye gusa sinzi ngo yaturukaga mu yihe ntara, sinari nzi ngo bimeze gute, nuko mbizi. Ndumva Rusiya yararenganye, uzi ariko gukurukangana kuri utagira papa wawe. Buriya hari ibintu byinshi ntumurenganye, hari ibintu byinshi cyane uba ubuze mu buzima bwawe utariho papa wawe kandi ubizi ko abaho. Kuri ni ikibazo gikomeye ariko nanjye ubu birankomeranye, wumve ko ni ikibazo kinkomeranye. Hanyuma se ugeze hehe, mubigeze he byo gushaka papa we? Urabona hari akanunu, hari agashweshwe wenda kuzamenya papa wahakomoka cyane kuzi n'amazina ye? Kandi noneho n'ikindi mwaratinze ubu iyo muza, ariko nanone se ntabwo nakurenganya, ntabwo mwari mutuzi, ariko iyo mbimenya mbere mba narabafashije byibuze. Byagenze gute se kugiye kurira kandi noneho? Namajije kumenya amakuru ngo oya. None se ubwo urabigenza gute ku mana yanjye? Ubu se Rusiya yabimenye? None se ubwo reka rero duhamagare Rusiya tumubwire. Umwana yaje aje gushaka umubyeyi none ngo yarapfuye kuko. Basi sorry Paul. None se ubu tubigenze gute se? None se reba ngo washakaga no gusubirayo, ubu se mana yanjye. Basi se wagezeyo cyangwa n'umuraguhaye amakuru gusa? Nyine umuntu yampaye amakuru ambwira ko n'umuntu nagiye nyine ndabaririza nza kugera ku muntu umuzi, nuko ambwira nyine ko byarangiye. Ubundi icyo mbona nuko bigenze. Paul, reka nkubwire, reka tubibwire Rusiya, sibyo? Oya, tuzi umutima. Umwana wanjye yari agapfa, ntabwo nshaka kubabaza umwana wanjye. Mana yanjye kuko ibigeragezo kuki binjeho koko. Umva nkubwire ukuntu bigenza, sibyo? Reka kujya Tanzania, sibyo? Hanyuma uze hano mbe nguhaye icumbi, kuko Rusi yari yambwiye yuko mufite ikibazo cy'uko amafaranga yashize. Hanyuma muze mube hano mu rugo ngerageze kugufasha, basi tugende tugire aho hantu Rusiya basi abone abavandimwe, abone ku nkomoko, sibyo? Ararira yihanagure, turamufasha nta kintu ari bubi, sibyo? Umva rero, ndagira ngo mubwire ngo umbabarire ibyo bintu bigira ibanga. Rusi ntazigera abimenya na gato. Ikindi kandi ntazigera amenya ko nzi Ikinyarwanda. None se Rusiya waretse ibintu tukabimubwira? Oya, ushaka kumbabariza umwana?
nanjye ntibiranyorohera kubyakira none ngo tubibwire Rusi ahubwo wareka ngataha abanza nkajya kubitekerezaho kuko nanjye biramvunye kubyakira. yewe ndumva bitoroshye. Ntabwo byoroshye na gato. none Seriza uwareka nkataha ugasigana n'uyu mama tukazavugana ubutaha. Oya twabivuganye kare ntumpinduke urarara turatuganira reka ndangizanye n'uyu mama sibyo humura nta kibazo sibyo. Sawa nta kibazo. None se buriya mukobwa ntiyamenye ko nzi kuvuga ikinyarwanda. Oya wibitindaho uriya nta kibazo cye nta nubwo abazi ariko nta nubwo yabyumvishije aje tucecetse. Humura nta kibazo. Hanyuma rero umbabarire ibi bintu nakubwiye nakomeje kukuyanangiriza ukomeze ubigire ibanga fasha ubigire ibanga pe. ndagerageza waba unkoreye pe. Rero ibyo byo kuncumbikira ndabona bitahita bishoboka reka ntahe njye mu rugo mbanze nitekerezeho nzakubwira nyuma. Okay nta kibazo pe uri umuntu mukuru ndakubaha pe genda nawe ubitekerezeho kandi Imana ikomeze kugufasha ukomeze kubyakira uri Imana nyine iraza kutubwira icyo tuza gukora ariko njyewe icyifuzo cyanjye kwari ukuza ukaba uri hano nkagufasha kubibwira Rusiya hanyuma akaza kwifata akamenya uburyo kiyifata turi kumwe nk'ababyeyi sibyo kuko kumusigaha wenyine ibi bintu nawe akazabimenya azagira trauma. Oya mbabarira ubyumve reka ntahe nzagaruka. Nta kibazo reka urakoze kubyumva kandi Imana ikomeze kubana nawe. kabisa. Rero urabona nk'uko tumaze kubikora neza nk'uko twagiye tubitunganya neza ni ukuvuga ngo tugomba kubyoroshya neza tukabihuza n'abari abakobwa nakubwiye dushaka tukabikora ku buryo tubona abakobwa baringaniye ntabwo nshaka ibidumbari ndashaka byibuze tubonye abakobwa barebare mu kuntu kandi baringaniye nibwo udoda umwenda neza ukawuha design neza hanyuma ukawumwambika kandi twebwe tugiye gukora modeli nshyashya kandi wowe urabizi cyane mwebwe mudodera mu mujyi. Yego. Aha noneho rero ikindi tugomba kumenya nze mbikwereke neza hano ndabibona hano twagiye tugerageza kwerekana izi modeli zose uri kuzibona tugomba kuzikora mu kwezi zikaba zirangiye. Abadozi bo barahari ariko abamodo nibo dushaka kugira ngo bigaragare neza. Ndagira ngo rero ibi bintu aba ari byo witaho cyane. Gusa harimo umukobwa umwe nabonanye n'undi mukobwa w'inshuti yanjye uriya mama waraye uvuye hano nimugoroba afite umukobwa
ari we ugiye kuza tukabana. Umukobwa w'inshuti ye naramubonye, Imana yanjye ni mwiza, ni mwiza cyane. Wabonye nawe byavamo, umwambitse byavamo buriya sinzi namubwiye ngo aze, ariko ndabona ngiye kugenda atarahagera. Hari akazi nashakaga kumwambika kugira ngo turebe iyo nakoze ejo bundi. Hanyuma se ubu ntitwatangira ku bakobwa 5 byibura, umuntu agashaka abakobwa 5 b'inzobe. Oya, niyo yaba ari igikara cyiza, inzobe, imibiri yombi. Yego, abantu bose baramaje. Umuntu uringaniye, umuremure. Abantu baramacinga, niyo bashobora kugukorera neza, business ikagenda neza. Ndumva nta kibazo, reka mbyiteho noneho nshaka abo bakobwa. Tuzajya dushyiramo na ziriya modeli ubonye dukora mu mujyi, ubonye ko nazo nta kintu zitwaye. Ariko cyane cyane harimo guhimbwa izindi nshyashya. Twahimba n'izindi nshyashya. Abakobwa banjye nabonye bari kubikora neza, aha hose harimo amamodeli, amafoto. Ni ukuvuga ngo ufata ifoto y'uwundi mwenda ukawuhindura uburyo bwo gukora made in Rwanda nziza. Ugiye gukora made in Rwanda ushobora kureba ntumenye neza ko ariho yavuye mu Rwanda. Yego. Rero ako kantu rwose niko kanze ndewe kuri umukobwa aza, ariko n'abatinze nabwo twareba ubundi buryo tubikoramo.